Tubaha ikaze kandi turabakiriye, inshuti bakunzi b'Agasusuruko TV, by'umwihariko wowe ukurikiranye iki kiganiro kikuvira imuzi indwara ya kanseri, uburyo ifata umubiri n'uburyo bwo kuyirinda. Muri iki gice cya mbere murasobanukirwa neza kanseri icyo ari cyo n'uburyo ibasha gucengera mu mubiri. Tuguhaye ikaze nanone. Kanseri ni izina rihabwa uruhurirane rw'indwara. Mu bwoko bwose bwa kanseri, uturemangingo tw'umubiri dutangira gucikamo ibice umusubizo, tugakwirakwira mu nyama z'umubiri zitwegereye. Kanseri ishobora guhera mu gice cyose cy'umubiri ugizwe na tiriyari z'uturemangingo. Ubusanzwe uturemangingo turakura tukigabanya kugira ngo dukore utundi umubiri ukeneye. Iyo uturemangingo dukuze cyangwa tukangirika, turapfa, hanyuma uturemangingo dushya tugafata umwanya watwo. Iyo kanseri itangiye kugaragara mu mubiri, iyi mikorere isanzwe y'uturemangingo izamo akavuyo. Uko uturemangingo turushaho kubaho tutuzuye, utundi turemangingo dushaje cyangwa se twangiritse dukomeza gukora kandi twakagombye gupfa, hanyuma udushya tugakorwa mu gihe tutari dukenewe. Utwo turemangingo tudasanzwe dushobora kwiyongera ubutitsa, bikaba byavamo ibibyimba. Ubwoko bwinshi bwa kanseri butera ibibyimba bikomeye bikwirakwira mu mubiri. Ku rundi ruhande, kanseri y'amaraso izwi nka leukemias ntabwo itera ibibyimba bifatika. Ibibyimba bya kanseri bigira ubukana bivuze ko bishobora gukwirakwira cyangwa kwanduza ibice by'umubiri biri hafi. Byongeye kandi, uko ibibyimba bikura, uturemangingo twafashwe na kanseri tumwe na tumwe dushobora kuva mu myanya yatwo tugatembera mu maraso mu bice bitandukanye by'umubiri cyangwa binyuze mu muyoboro utwara amatembabuzi, maze bigakora ibibyimba bishya mu bindi bice by'umubiri biri kure y'aho ibya mbere biri. Mu buryo butandukanye n'ibibyimba bya kanseri bifite ubukana bwinshi, ibibyimba bidafite ubukana bwinshi ntibikwirakwira mu bindi bice by'umubiri byegereye. Gusa bishobora rimwe na rimwe kuba binini cyane. Iyo bikuweho ntabwo bikunze kugaruka, mu gihe ibibyimba bifite ubukana bikunda kugaruka. Ibi bibyimba kandi bishobora kugira ingaruka zikomeye ku buzima iyo biri mu mutwe. Ahangaha twaboneraho no kukubwira itandukaniro ry'uturemangingo turwaye kanseri n'uturemangingo dusanzwe. Uturemangingo twa kanseri dutandukanira n'uturemangingo dusanzwe mu buryo bwinshi. Bituma dukura ku buryo budasanzwe kandi tukibasira ibindi bice. Ikinyuranyo kinini ni uko uturemangingo twa kanseri dukura mu buryo bwihariye, mu gihe udusanzwe dukura mu byiciro bitandukanye dufite n'imimaro yihariye. Ibi kandi uturemangingo twa kanseri ntitubikurikiza. Iyi niyo mpamvu ituma uturemangingo twa kanseri twiyongera umusubizo. Byongeye kandi, uturemangingo twa kanseri twirengagiza integuza zisaba uturemangingo guhagarika kwigabanya cyangwa zitangiza uburyo buzwi nka apoptosis. Uturemangingo twa kanseri dushobora kwanduza uturemangingo dusanzwe, ingirangingo n'imiyoboro y'amaraso bikikije, bikanagaburira ibibyimba mu gace gacumbikiye utunyangingo. Dufashe urugero nk'uturemangingo twa kanseri dushobora gutuma uturemangingo dusanzwe dukora imiyoboro y'amaraso igaburira ibibyimba umwuka uhumekwa n'intungamubiri bikenera kugira ngo bikure. Iyo miyoboro y'amaraso kandi isukura imyanda iri muri ibyo bibyimba. Uturemangingo twa kanseri akenshi dushobora gukwepa ubudahangarwa bw'umubiri, uruhurirane rw'utunyangingo, inyama z'umubiri n'uturemangingo twihariye turinda umubiri ubwandu n'ibindi. Nubwo ubudahangarwa bw'umubiri busanzwe bukuraho uturemangingo twangiritse cyangwa tudakora neza mu mubiri, uturemangingo twa kanseri tumwe dufite ubushobozi bwo kwihisha ubudahangarwa bw'umubiri. Ibi bibyimba kandi bishobora kwifashisha ubudahangarwa bw'umubiri kugira ngo bikomeze kubaho kandi bikure. Kanseri ni indwara y'uturangasano iterwa n'ihinduka mu miterere ry'uturangasano tugenzura uburyo uturemangingo dukora, cyane cyane uburyo dukura n'uburyo twigabanya. Ihinduramiterere ry'uturangasano ritera kanseri rishobora gukura inkomoko ku babyeyi. Rishobora kandi kuvuka kubera amakosa yagaragaye uturemangingo twigabanya cyangwa se kwangirika kw'ingirabuzima ndangakamere bitewe n'ibyo umuntu anyuramo cyangwa akora nk'akamenyero. Ibi birimo ibinyabutabire biba mu mwotsi w'itabi no gucibwamo n'imirasire cyangwa ubumara bwayo. Kanseri ya buri muntu uyirwaye iba ifite ihuriro ryihariye n'imihindagurikire y'uturangasano. Uko kanseri ikomeza gukura, niko impinduka zirushaho kwiyongera. Nanone kandi, uturemangingo mu kibyimba kimwe dushobora kugira imihindagurikire mu turangasano dutandukanye. Muri rusange, uturemangingo twa kanseri tugira imihindagurikire myinshi mu turangasano, nk'ihinduranyamyanya hagati y'ingirabuzima ndangakamere ya buri kinyabuzima. Bitandukanye n'uturemangingo dusanzwe, zimwe muri izo mpinduka zishobora guterwa na kanseri aho kuyitera. Turabashimiye, inshuti bakunze mwari mukurikiranye Agasusuruko TV. Ni ahangaha duhiniye igice cya mbere. Reka tuzagaruke ubutaha tubasobanurira uburyo wakwirinda. Turakwibutsa kandi gukanda inzogera y'umutuku yanditseho subscribe iri munsi ya videwo, kugira ngo ujye ubona videwo uko tuzishyizeho ako kanya. Turagushimiye.